Nitwa Mukangarambe Esperance. Twabyakiriye neza cyane cyane. Twabanje gushimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ukuntu yaje abarangaje imbere abana bacu, akabambika amapeti. Twabyishimiye cyane rwose. Nicyo wamubwira umubonye? Umwana wanjye. Perezida wa Repubulika. Perezida wa Repubulika, namubwira ngo ntagasubire inyuma, nakomereze aho pe, nakomereze aho ngaho kandi tumuri inyuma. Nakomeza turangaza imbere, natwe tumuri inyuma. Umwana wawe avuga ati ngiye mu ngabo z'u Rwanda, ni ibintu bakiri gute nk'umubyeyi? Narabyakiriye neza cyane. Nguyu arahibereye, hari n'undi akurikira, ubu ni kapitene. Uyu nguyu rero nawe yaje atera ikirenge mu ntege na se we wabo, nawe yabaye umusirikare mu ngabo za kera. Kuba tukiri kumwe ni ibyishimo cyane, bigaragare ko nawe yakoreye igihugu kandi akora neza, ntabwo yigeze atatira igihango. Abana be rero nabo bateye ikirenge muke, noneho ubwo bari kuzamuka, bigaragare ko bari kuzamuka neza rwose, cyane cyane kubera Perezida wa Repubulika. Turanezerewe cyane, Yesu wenda ndanezerewe cyane, ndumva nishimye, Imana ishimwe. Kuba umwana wawe abaye umusirikare wabyakiriye gute? Nabyakiriye, nanezerewe kuko agiye kurwanirira igihugu cyacu. Ndanezerewe cyane. Amazina yawe ni nde? Yitwa Nyiracumi Goreti. Nawe wari umuvuga ngo byagushimishije? Byashimishije cyane. Nitwa Nuseni Twagiramungu, umuhungu wanjye akaba yitwa Gatete David. Nkaba nishimiye igisirikare agiyemo, azagishyiramo na barumuna be. Ndabyishimiye cyane pe. Ntabwo wagize ubwo umwana wawe? Oya, ahubwo azashyiramo na barumuna be. Twabyishimiye rwose cyane. Impore, impore, impore. None se warabyumvise avuze ngo ngiye mu gisirikare? Cyane rwose, yarabyumvise. Ajya i Butare, arahiga université, avayo araza aragiharanira, agaruka hano ko aragiharanira, none intsinzi arayibonye. Turayishimiye cyane rero. Cyane. Komera, komera. Ni ukuvuga se abonye ipeti mu ngabo z'u Rwanda? Cyane Ari rwose. umukuru w'igihugu. Twaribonye, twamushimiye mu ngabo y'igihugu, twayishimiye rwose. Azashyiramo n'abarumuna be. Na perezida kandi twamwishimiye kuko yaduhaye abana amagarade. Murakoze cyane. Nitwa Second Lieutenant Claudine Uwimana, nsoje amahugurwa ya gisirikare y'umwaka umwe, nkaba nanjye ndi mu basoje uyu munsi. Murakoze. Ni umunsi wakiriye gute Uwimana nk'umuntu winjiye mu ngabo z'u Rwanda? Ni umunsi ushimishije cyane ku buzima bwanjye ndetse n'umuryango wanjye, by'umwihariko ku gihugu cyanjye. Hanyuma mwiteguye gute kuzakorera igihugu, ko ari nacyo kintu umukuru w'igihugu yabashimiye, ariko basaba kuzakora kinyamwuga, mwanga agasuzuguro bitewe n'amateka igihugu cyacu cyanyuzemo? Mwe izi mpanuro n'uburyo mwiteguye murabyumva? Murakoze cyane ku kibazo cyiza mumbajije. Nk'uko afande yabitubwiye, ni byiza ko twebwe nk'Abanyarwanda ubwacu twanga agasuzuguro, twanga abatugaragaza agati ndetse n'urutoki. Nk'uko yabitubwiye mu ijambo rye, twiteguye kurinda ubusugire bw'igihugu, umutekano ndetse n'iterambere by'igihugu cyacu ndetse n'abagituye. Murakoze. Ni gute watekereje kwinjira mu ngabo z'u Rwanda, Uwimana? Byari indoto zanjye, wari umwuga nkunda cyane kurusha iyindi yose nari nigeze guhitamo. Ikindi cyanteye guhitamo uyu mwuga byari ugushaka gufatanya n'abandi kurinda ubusugire bw'igihugu cyanjye. Ikindi byari kuba nafatanya n'abandi Banyarwanda aho bageze mu mutekano w'u Rwanda ndetse n'iterambere muri rusange, nanjye nkaba umwe muri abo nk'umusirikare w'igihugu cy'u Rwanda. Murakoze. Nitwa Second Lieutenant Eric Uwayezu, nigaga mu ishami ry'imibanire y'abantu n'ubumenyi bwa gisirikare, aribyo bita Social and Military Science mu rurimi rw'Icyongereza. Second Lieutenant Uwayezu, kuba winjiye mu ngabo z'u Rwanda ni ibintu wakiriye gute? Kuba ninjiye mu ngabo. z'u Rwanda. Ni ibintu nishimiye cyane kuko ni iby'agaciro kuba uri Umunyarwanda ukaba ubarizwa no mu ngabo z'u Rwanda mu kurinda ubusugire bw'u Rwanda ndetse n'umutekano w'u Rwanda muri rusange. Buriya butumwa ni bwiza kuko Umunyarwanda wese ahari, cyane cyane ingabo z'u Rwanda, nibyo dushingiraho nk'umugaba wacu w'ikirenga, ingabo z'u Rwanda, kugira ngo twubake u Rwanda rwacu rw'ejo hazaza twese twifuza nk'Abanyarwanda. Wari warigeze ugira indoto zo kuba umusirikare? Ni ibintu nakuze nkunda kandi nishimira ko ngezeho uyu mwanya. Mwiteguye gute kuzuza inshingano? Niteguye kuzuza inshingano neza nk'uko mbisabwa kandi nkurikije amategeko n'uko abigena n'imbaraga zanjye n'umutima wanjye wose.